Ahangaha nayo maze iminsi nsa n'ikimonyo, dore nta lashes nafite. Niba uri umukobwa ukaba nta lashes ugira, ufite agahuyu, ucumba umwotsi no mu no mu bwonko nawe rwose. Guys, urabona ukuntu ndi gusa nk'ikimonyo, nta lashes mfite. Mu kanya ngiye kubereka ibintu bagiye kunkora. Tembereza hano wambesireho. Guys, dore ukuntu hasa, ni ahantu hasa neza. N'ujya ahantu hasa neza gukora ibintu bisa nabi. Mu kanya muraza kumbwira ati: "Nata, urasa gutya cyangwa urasa gutya." Ndabizi ntabwo mujya mumbeshya. Imisatsi yanjye ifashe hariya. Guys, murebe ahantu ngiye kujya kwitubarika. Dore ahandi. Guys, matirisi yanjye ntabwo iri buve hano. Umusore ukorera hano ndamwitezaho inda, ntabwo ari bumucike. Guys, ubu ngubu rero ndabizi murahita munsaba nimero. Bro, murahita munsaba nimero. Ahantu nahamenye gute rero? Bakorewe umushuti wanjye, nkajya mbona yoga mu maso. Murabizi neza ko lashes hari ahantu woga mu maso zikaba zirabyimbye, bikaba bivuyeho, ukarwara amaso. Ndamaze se ukoreshereza he ubwo butumwa bwawe bw'amaso? Arambwira ati rero atuze nkujyane ahantu bagukoreho ryake. Ubu rero nanjye nje gukoresha. Nari narabiretse ko hari ahantu bagukorera ukarwara amaso. Mujye mwitonda gukoresha lashes ahantu hose mubonye. Hari ahantu bagukorera ukarwara amaso, agatukura, ukazanamo ibisebe hano. Amaso ni ikintu cyo kwitonderwa, ukajya ahantu wizeye. Guys, mu kanya rero muraje murebe ibintu bagiye kunkorera. Guys, dore agahuyu kagiye kunkorera, ni bogari. Guys, abakobwa mwagumiwe nimuze hano. Ndebe hano urayo. Guys, matirisi bayikuyemo.